cy'igikoni by'umwihariko nari mbakumbuye, namwe ndizera ko ibiganiro by'igikoni mwari mubikumbuye. Uyu munsi rero noneho mbazaniye akantu ko gutegura koroshye, ariko akantu k'ingira buzima cyangwa se akantu gakenewe cyane ku buzima bwacu, kagizwe n'imbuto n'imboga, ariko bakoramo ji iryoshye kandi ji ituma ugira ubudahangarwa bw'umubiri. Iyi ji rero tugiye gutegura uyu munsi ni ji y'inanasi, ndetse turakoresha betarave, tunakoreshe tangawizi. Ku bantu bafite indimu ushobora no kuyongeramo kugira ngo iyo ji iryohe neza kandi abe ari ji iturindira ubuzima. Njye nitwa Isabelle Dusengimana, mukanyereka mbereke ibikoresho tuza gukenera kugira ngo dukore iyo ji. Iyi rero ni Hot 250 TV yacu yizewe. Nawe niba utarakanda kuri subscribe, kanda kuri subscribe ugire amavideo atandukanye, kanda kugireho mu bambere ugire bikagukora share, like, ndetse nugira na comment nziza ushaka gushyiraho, nta kibazo munsi ya video ujye uyishyiraho. Mu byo dukenera rero mukoza gukora iyi ji y'inanasi cyangwa se umutobe w'inanasi urimo betarave ndetse na tangawize, turaza gukenera inanasi. Murazibona inanasi nziza, inanasi zikiri fresh, wazikoreye isuku, wazironze neza, nta kanda na kamwe kariho. Kuko kuza guteka iyi ji, turaza kuyiteka n'ibishishwa by'inyuma birimo kugira ngo za ntungamubiri tutazipfusha ubusa. Turibuze kandi gukenera ningi, iyi ni betarave, murayibona betarave ebyiri, kuko tuyikoresha inanasi ebyiri kugira ngo wa mutobe wacu ubusa neza. Na tangawizi wabanje nazo kuzikorera isuku, ukazihata neza, warangiza ukazironga zigacya. Ukibuka kandi ko niba ugiye gukoresha intoki, intoki zawe zirasa neza, wazikarabye, inzara waziciye, kuko nazo urujya zikurura umwanda. Hanyuma rero ugakora ibyo ngibyo byose ufite isuku ihagije. Turibuze gukenera kandi isukari, nayo murayibona. Isukari turibuze kuyifashisha kugira ngo ya ji yacu ize kuzamo uburyohe buruta ubwiza inanasi. Turashyiramo agasukari gakeye. Gusa ku bantu wenda batemere gukoresha isukari, ushobora no gufata izi nanasi ugashyiramo betarave, tangawizi, ndimu, ubundi ugakora ji udashyizemo iyo sukari. Mu byo dukenera kandi turakenera n'amazi, kuko tugiye gukora ya ji uri buze gutubura ikaba ji nyinshi. Amazi nayo turayakenera. Hanyuma rero igikurikiraho ni uko tugiye gukata ibi ngibi, ndabereka uburyo tubikata, ubundi ndabereka n'igikurikiraho. Niyo uheraho ukata. Nakwibukije ko ibintu se bishuka by'inyuma ntago bikuraho. Uko tugiye kuyiteka twicanire mu mazi na bira bikoresho byindi nakubwiye. Kandi ibi bishuka by'inyuma iyo bikuyeho, ni handi usanga hari intungamubiri zo mu nanasi dukuyeho, cyangwa se hari umutobe dusize mu nanasi kandi nawe wagakwiriye kubyara iyo ji. Niyo mpamvu ubona inanasi ko nzikatakatamo uduce duto kugira ngo niza gutogota muri ayo mazi umutobe wose uze kuba washizemo, ndetse no kuzikamura dukuramo uwo mutobe bize kutworohera. Niko bimeze. Kandi iyo ugiye kureba inanasi yo gukoramo ji, ureba inanasi ihiye neza, atari uko wenda bayitaze, kuko umuntu ashobora kuyitara akayitari itari yeze ugasanga ifite umutobe ubiye. Inanasi yeze kandi ihiye neza, niyo ivamo umutobe uryoshye. Urabona ko uriye inanasi rwose ari buze kuvamo ji imeze neza. Inanasi tumaze kuyikatamo udupande duto duto, turakata noneho na betarave. Muranyihanganira nakoresheje uburyo bworoshye kugira ngo wa muntu uri kureba iyi video batagira ngo ni ibintu by'abantu b'abakire ngo kuki ngo ngukoresheje planche. Planche nari kuba nayikoresheje, ariko nahisemo gukoresha ibikoresho bike kandi byoroheje. Iparato ushobora kuyibonera, icyuma ushobora kukibona hafi, nta kindi bisaba rwose. Ubundi ugakata mu duto duto. Ubona ko betarave birasaba kuyikata mu duto duto. Ikiza kudufasha muri iyi ji ni ukongeramo intungamubiri. Ku bantu bagira ikibazo cyo kubura amaraso, betarave ni nziza cyane. Iyi ji rero uyikoresheje mu buzima bwa buri munsi, waba uri kubungabunga ubuzima bwawe by'umwihariko noneho ikibazo cy'amaraso. Hanyuma ni ji ibirimo kandi ndetse inanasi. Murabizi ko inanasi ari urubuto rwiza mu bijyanye no kurinda indwara. Tukongeramo kandi tangawizi. Tangawizi yo nzababwira ibyiza byayo, kuko ni byinshi rwose ntabwo bigira ingano, ariko by'umwihariko ku bijyanye no gutembera neza kw'amaraso,
hanyuma tangawizi kagira n'akamaro cyane mu bwirinzi bw'umubiri cyangwa se ubudahangarwa bw'umubiri. Niyo mpamvu uzasanga abantu benshi bayikoresha mu cyayi, muri ji, hari ji y'igisheke ushyiramo tangawizi cyangwa se ukavangamo n'indimu, nabyo ni ingenzi cyane. Bitarafi iyo umaze kuyikata ndetse ukatana ya tangawizi cyangwa se ginger, abantu rwose bakundana African tea, tangawizi irakoreshwa cyane. Nayo bisaba kuyikatamo duto duto, kuko hari ubundi buryo wenda umuntu ufite igikoresho yabikoresha akaba yakata duto cyane turenze gutya, agakoresha mixeri cyangwa se kakuma gakoresha umuriro ukajya kubisya ukoresheje kariya kamashini, cyangwa se ukaba wakoresha amarate. Ariko njye ubu nibwo buryo nabonye bworohera umuntu kandi uba wizeye ko ji yawe imeze neza, ji yawe itunganye, kuko uba wayicaniriye igatuguta igashya. Haba harimo n'utubakteri twagiyeho ku ruhande cyangwa se utwo yibagiye gusukura tugashya, kuko urayicanira igashya. Tangawizi rero nazo urazikatamo duto duto, kandi mwibutse kugira ngo ibyiza byinshi bizajye bikomeza kukugeraho ujye bikagukanda kuri subscribe. Inshuti zawe nazo wabwira uti Hot 250 irahari kugira ngo ibagezeho ibiganiro bitandukanye. Abo mu gikoni rwose ndaje kuko mfite amafunguro menshi nzajya ngenda mbigisha, ariko by'umwihariko iyi channel murabizi ko itambukaho n'amakuru atandukanye isaha ku isaha, ubu ngubu abantu tubana kuri iyi channel ya Hot 250 TV hari byinshi bagenda bamenya umunsi ku munsi, kuko njye narabyemeje kugira ngo njye mbibagezaho. Iyo rero umaze kubikata neza inanasi, beterave ndetse na tangawizi, ufata isafuriya isukuye imeze neza nini, kuko ji tugiye gutegura ni ji iza kuba yuzuye akabido k'amacupa arindwi, benshi bakita k'atanu. Hanyuma urashyiramo za nanasi ndetse ushyiremo na za beterave ndetse na tangawizi. Ntabwo bisaba ngo iki nicyo kibanzemo, kuko iyo bihiye birivanga wowe ubirongeramo rimwe. Icyo usabwa ni ukubikatakata neza bigahwana. Hano turi buze no gukatiramo ya nanasi ya kabiri kugira ngo ka kabido k'atanu tugakoremo kaji. Ubundi icyo twongeramo ni amazi. Wabona ukuntu bimeze, turongeramo amazi. Nababwiye ko iyi ji ariyo ukora mu gihe wenda witegura nk'abashyitsi benshi bari buze gukenera ji, kandi ukaba wera nta bikoresho ufite bihagije. Ndavuga wenda inanasi nyinshi, inanasi ebyiri zonyine zirahagije kugira ngo wakire abashyitsi bakonsome ji yuzuye kano kadito, kandi mwabonye ko bitagoranye mu kuyitegura. Kugira ngo rero ji yacu ize kugira uburyohe, uburyohe bwinshi bwisumbuyeho, turongeramo na ya sukari. Nayo turaza kuyitekana kugira ngo ishye neza. Yes, ize gushya n'iyoshi. Kujya dukora ni uguteka ku ziko bikabira. Iyo bimaze kubira neza byatogose, icyo kwekezaho ni ugutereka bigahora, cyangwa se ufite firigo ukayishyiramo yamara guhora rero ngo ni ukuyikonsoma. Ndaza kubereka ukuntu iri buze kuba isa neza, ni ji isa neza, ji iryoshye yacu. Ahangaha ni y'amazi twashyizemo munanasi, beterave ndetse na tangawizi, turacanira birabira. Mu gutogota rero ugenda ukozamo akamamiyo kugira ngo ya nanasi umushongi wose ushiremo, kugira ngo murabibona ko hasigaye ibintu by'ibikatsi nabyo turi buze gukamura tugakuramo ya ji. Ahangaha rero ji iyo imaze gushya wateretse irahoze, hanyuma tugiye kurikizaho yego murihangana kari kancitse, tugiye gukurikizaho kuyiminina murebe ukuntu iba isa. Ni ji iba iryoshye. Iyi ni ya ji tugiye kuminina kugira ngo tubone uko tuyinywa cyangwa se tuyigabura. Murayibona ko yahiye rwose, inanasi zabaye ibikatsi. Iyo dukurikizaho turayiminina twifashishije akayunguruzo kabugenewe. Ni ibintu bisaba kwitondera isuku kugira ngo yaje nyine bimeze neza. Ubona ko urebye mu ijage ukuntu isa, ni ji isa neza y'iminina kugeza
ji ishize muri ya safuriya bayiteguriyemo kwa kundi nabwiye nti turi buze gutegura ji ingana n'akabido k'amacupa arindwi cyangwa se kandi ka litiro eshanu n'ubundi niyo igomba kuvamo aho kugira ngo nyine mbyibutishe ntaza kubarambira kandi kurugero kuri iyi ngiyi imaze kumenena ukuntu iba imeze neza ngira ngo mujage murabona ukuntu gasa neza ikirahure naho tugasukamo tukumva uko iyi ji imeze yes ji y'umwimerere inanasi betarave ndetse na tangawizi nakaji kameze neza wumvamo impumuro y'inanasi wumvamo impumuro ya betarave ndetse kubona ka kantu kajya kumera nk'agasenda katangawizi iji rwose yanabona umuti mwiza ku bantu rero bakunda ji nta mpamvu yo kujya guhendwa kujya kugurira ahandi ji byitegurira ibikoresho nabikweretse n'uburyo itegurwa nabikweretse ahubwo wowe icyo ngusaba ni ugukanda kuri subscribe kugira ngo andi mavideo andi masomo atandukanye ujye uyakurikira ujye uyamenya kuri Hot 250 TV yacu yizewe njye nitwa Isabel Dusengimana abakunda ji ubwo muze turyoherwe.